hagize nk'umuntu uri kugurira wamusezeranyiriza iki umuntu waringurira n'ukuri kw'Imana yo mwijuru pe namusabira umugisha uhoraho iteka ryose mu muryango we mu bana be ndetse no mu mibereho ye Imana ikazajya ihorimo ho umugisha kubera ko yaba nteye indi nta yampaye indi ntambwe yo kugira ngo ngere kuri zanzozi mfite Reka tubashimire mwese rero abadukurikiranye ku Ikaze TV tubahaye Ikaze ku Ikaze TV i Rwanda iyi yitwa Ikaze TV Rwanda urandika Ikaze TV i Rwanda hanyuma udukurikirane ahuri hose hirya no hino birashoboka yuko udukurikiranye utameze neza waburaye wabwiriwe wambaye ubusa cyangwa se ufite wawe ufunze ufite wawe urwaye ufite amadeni wabuze ubwishyu ariko reka tukubwire ngo mu buryo mwe cyangwa se ubundi nubwo bitameze neza uyu munsi ariko ejo humura bizagenda neza jyewe rero wumva kuri kamera wumva kuri mikoro ni Pastor Niyonzima Claude kuri kamera turi kumwe na Press turi kumwe n'umutumirwa hano imbere yacu mu buryo mwe cyangwa se ubundi badukurikiranye mwese hirya no hino ku isi aba diaspora mu bihugu bitandukanye America Canada Australia mu Burayi mu Bwongereza Africa East Africa hano mu Rwanda iwacu mu karere ku Bugesera mwese tubahaye ikaze kuri kamera turi kumwe n'umutumirwa turakwakiriye ku Ikaze TV yego nayo ndashimye kuba mu mpaye umwanya yego yego na kazi k'ubunyonzi yego witwa nde kwanza amazina yanjye nitwa Nkundimana Dismas Nkundimana Dismas Nkundimana Dismas ni umuntu kino umugabo ni umusore nge ndo umusore yego akazi kanye nyine nkora kazi ko k'ubunyonzi ariko bitewe n'imvugo kwe twumva ko utwara igare kitaye bara nk'ubunyonzi twiyita ko turi abashoferi b'amagare yego Nkundimana Dismas uyu munsi wa none uri mu kigero cy'imyaka nkingaho ugereranyije y'ubukuru yanjye mfite imyaka 24 99 wavutse 99 waba waragageze mu ishuri ukagarukira hehe amashuri nize amashuri nize sinabashije kwiga nge nabashije kwiga byibura amashuri y'ibanze nize nagarukiye mu wa kane primaire hanyuma kugira ngo udakomeza byatewe n'uburwayi byatewe n'ubushobozi buke byatewe wenda n'intege nke cyase na famiye yanjye yego umuryango wanjye kubera ibikoresho byaguraga biba ngombwa ko nyine nanjye ncika intege ubwo nigira mu buzima busanzwe yego ntavuga uti se ndamutse ngiye mu buzima busanzwe nabaho kandi bigashoboka yego kabasha kuba nageraho byangeze mu kiganiro yego ndi mu kiganiro ndashimira ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera ndi mu rugo ndi mu kiganiro hano mu mujyi wa Nyamata kuko iyi mihanda ya Nyamata niyo dukoresha ndashimira na polisi y'u Rwanda iduhugura mu migendere yo mu muhanda ndaje ngo uhamagare mu kanya kubera ko akenshi dukunda guhura n'imbogamizi z'impanuka yego mu muhanda ubwo badukoresha inama yego umunsi ku munsi cyose ku kwezi ukatugisha inama ukatubwira uti nyaboneka mugende gutya mu muhanda mukore mucya yego kugira ngo tugenderanire twese ari abashoferi b'imodoka ba moto usanga nyine ari ibintu nyine biri mu kabo kuri abana mu karere ka Bugesera dufite umuhanda mutoya yego bisaba kugira ute kugenderesha amategeko kugendera ku mategeko y'ubuyobozi kugenda ku mategeko y'ubuyobozi uyu munsi wa none Dismas ufite ababyeyi ye mfite ababyeyi bose barahari bose barahari icyatumye utiga ni ubushobozi buke aho ndacyari ku ishuri yego byari byatewe n'ubushobozi bukeye uvuka mu wehe murenge wa Nyamata uyu murenge turimo wa Nyamata yego hanyuma uyu munsi wa none ese nkunga ubushobozi gusubira nko muri primaire ufite imyaka 24 ntabwo byashoboka kubera iki ntabwo byashoboka wapi ntabwo byankundira ntabwo byagukundira mbese niba narabashe kumenya ubuzima ubu ngubu bw'inyamabwa mu mujyi wa Nyamata nawe urabona imibereho y'iki gihe ntihatari
Bwana nabana benshi biga buriya benshi barata amashuri ariko nge ndashishikariza ko bahanura ko bakomeza amashuri yabo yego kuko narwe buriya twagiye kuva mu mashuri bitubuye kwera ubuzima bubi twari tubayemo n'ubukene ariko gusa ibintu bigoranye hano muri uwo mujyi kubona ubukode uri umwana w'umusore yego abenshi shima wenda nutekereza kuvuga uti ngereka mfata umwe umwanzo nge kwishakira ubuzima hano mu mujyi kabasha kwikodeshereza ukabasha ndetse kwimenya ubuzima bwawe no kubasha uburyo bwo kwiyambika ese nk'umuntu w'umunye w'umwana va mu ishuri ari urubyiruko turi mu rungano cyase ari munsi yanjye ugasanga giye mu biyobyabwenge ari umwana muto aho ndaho twari kuhagera ibi bintu rero kuri ngewe ni bintu nagaira cyane abana b'urubyiruko bityo madamu first lady madamu wa president wa republika Jeannette Kagame mu minsi ishize yigeze atambutsa ikiganiro aravuga ati ugasanga urubyiruko rwijanditse mu biyobyabwenge baranywa amatabi ya matabi y'ibiyobyabwenge urumogi n'ibindi baranywa zakore ba munsi mu muhanda bari mu muhanda rimwe na rimwe ugasanga baraye mu mihanda biyambitse ubusa bataye icyo bita umuco nyarwanda uyu munsi wa none ku bintu bijyanye n'ibiyobyabwenge nk'urubyiruko uyu munsi ese urakijijwe cyangwa ntukijijwe nge narakijijwe usengera he uteranira he usengera mu badeperi hano Maranyondo ni itoro rya deperi Maranyondo hani Nyamata yego niki wabwira urubyiruko uyu munsi wa none rukijandika mu biyobyabwenge mu buryo bumwe cyangwa se ubundi rimwe na rimwe hari n'abagenda bambaye za pocketing wa pocketse ugasanga ipantaro irimo iragenda iri munsi y'ikibuno ngo n'ubustare bugezweho ibyo bintu bene abo wababwira iki ikintu nababwira nabagira inama yego kuko nanjye aho ngaho narahagendeye ariko gusa naje kubona ko mu kugendera aho ngaho icyo kigare ndimo naje kubona ko nta nyungu yacyo yego uba mu bwo buzima uhinduka umujura yego utahinduka umujura uhinduka umugizi wa nabi yego utahinduka umugizi wa nabi ukahinduka nyine ikintu nyine utabasha nawe ubwawe kwisanga byagushira mu buzima bwiza kuko ntabwo waba uri umwana w'umunyeshuri ngo uti ishuri ubuze mu bintu by'uburara hano mu Nyamata barahari benshi yego ugasanga ibiyobyabwenge nibyo bashyira imbere kuruta ishuri ryabo cyangwa se umurimo bakagombye gukora yego buryo ubashije kwiga ayo mashuri yawe ukayarangiza yego yego nubwo utabona ako kazi ariko ntiwabura ibiraka hano hanze kuko hano hanze hari imirimo y'imyuga wajya kwiga yego fite kujya kwiga wenda gusiga irangi ba painteri fite kujya kwiga wenda ububaji yego birashoboka komeza hayo mashuri nyine nabyo byazagutungeje hawe hazaza ejo hazaza cyangwa se mo kimwe utabasha nyine byibura kubona ubwo bushobozi fite no kujya gukora n'icyo kiyede yego ayo mafaranga wayabona ufite umuryango ukwitayeho wararangije ayo mashuri ufite ujya gukora icyo kiyede ayo mafaranga akazagira hakugeza yego cyangwa se ugasanga Imana iragufashije guhaya akazi uyu munsi wa none urateganya iki nk'umushoferi wo mu muhanda wavuze uti izina ry'ubunyonzi riranatubabaza reka mbere aha ejo bundi twumvise umuvugizi wa polisi yari ari ku kinyamakuru kimwe atangaza abanyonzi bafite ese igare ryawe rifite itara igare ryanjye ku buryo saa kumi n'ebyiri ucana rwose ntabwo izo saha tuzemerewe ni ukuvuga ngo izo saha saa kumi n'ebyiri igare ryemewe kuva mu muhanda saa kumi n'ebyiri riba ryavuye mu muhanda iyo ritavuye mu muhanda rero bararifata kuko nk'ubu ngubu ikintu cya mbere mbasha gushishikariza abanyonzi bagenzi banjye ni ukumvira ubuyobozi bwacu yego kuko ubuyobozi bwacu buradukunda ntabwo bwanga ko tudakora ibizaduteza imbere cyangwa se ibizadutunga yego kuko niba wenda ufite wenda amahirwe yo kugendera ku igare cyangwa se yo gutunga iryo gare ukabona ko ubuzima bugenda burya n'undi mugisha uvuye ku mana yego kubera ko ubuyobozi burakubwira uti nyaboneka ubahiriza amasaha kuko bitera ikibazo mu muhanda yego
ariko nkatwe nk'abanyonzi harimo abatumva amatwi mabi burya tugira amatwi mabi yego ariko ndashishikariza nk'abanyonzi bagenzi banjye ko twakumvira ubuyobozi tugakurikiza amasaha yego ubundi ubuyobozi nabwo tukagiranira imibanire n'imikoranire myiza mu muhanda tutabangamiranye nkashimira na kampani yacu ko travanye yego kampani y'abashoferi bo mu muhanda none se ko ari abashoferi b'imodoka akaba na bashoferi b'abamotari ubwo tuzatumenye abashoferi ari bantu n'urubango twese tuba turi abashoferi mwese muri abashoferi uri umushoferi wa moto uri umushoferi w'imodoka uri umushoferi w'igare burya harimo nyine bigiye harimo akantu ka difference yego nubwo ko niba uri umushoferi wa moto ahanini umumotari apinga umunyonzi yego na ku mushoferi w'igare aramupinga aravuga kuko nako kaza bayirigeze kugakora yego aba yarateye indi ntambwe akajya imana ikamuhindura ubwo buzima akabasha kuba yajya kuri iyo moto yego ariko akavuga ute se imbwa y'ubunyonzi zigeze aho ngeze ryari ko n'ugupinga mugenzi wawe wirengagije aho imana yagukuye naho ikugejeje yego ibyo bintu ntabwo bishimisha imana ntabwo bishimisha imana twakagombye gusa twese gukorera mu bwumvikane niba uri umushoferi w'igare ukubahiriza itegeko ukagendera mu muhanda wo hasi kuko ntabwo wemerewe urabona ko kaburimbo kuntu imeze ko umuhanda wacu ari mutoya yego twebwe twemerewe ko twagendera bonus ku ruhande kunyengero ku ruhande kugira ngo utabangamira wa mushoferi w'imodoka n'umushoferi wa moto yego kugira ngo noneho bitatera ikizampanuka umunyamaguru nawe afite ahantu agomba kunyura yego burya ibyo byose twebwe nk'abanyonzi tubikurikije twabana neza n'ubuyobozi yego ni byiza kubana n'ubuyobozi kandi kumvira ubuyobozi nibyo byiza bya mbere Dismas uyu munsi wa none uri umushoferi w'igare mu muhanda wa Nyamata urateganya n'izihe ngamba ufite uti imana inkije ubuzima inyongereye iminsi yo kubaho ikankomeza umugambi mfite kuva kuri ubushoferi bw'igare ndifuza kuba ikingi iki yego kino nasaba imana cyane kandi ufite mu mugambo kavuga uti ndifuza fite yego yego fizemo n'imbaraga zanjye ntegezanye ko zingana kimwe nsaba imana yego nuko imana yanshoboza ikamu ubushobozi nkabasha kuba na kurera perime yego ya moto y'imodoka kuko sinavuga ngo ndahita nifuza iyi modoka ubwo rwego ntararugeraho ni imana ariko izabiha umugisha ningira ubwo bushobozi ajya kwiga nawe nkabonewe perime nkabasha kuba nayo nava kuri bya gare nkajya mu muhanda nk'abandi nkajya nundi ndi mu muhanda ko nkajya kuba umushoferi wa moto ubuse hari umuntu ugukurikiranye kuri kamera za ikaze TV Rwanda ushobora kuvuga ati Dismas kwemere kukwishyurira ishuri eto ekore ya Nyamata ukajya kwiga moto wabyemera nabyemera cyane kuko aba ari umugisha uvuye ku Mana kuko Imana yabibishaka ko nanjye hari intambwe imwe navaho ukagera ku yindi kuko nateganya ko byibura ndi umusore ejo n'ejo bundi nzaba umupapa uzaba umupapa w'abana nzagira urugo ngire guhahira urugo mvuga uti mfite urugo ngomba gukora gutya ariko ntabwo nateganya kwishinga urugo ndacyari muto kandi ubuzima uracyarwana n'ubuzima ndacyarwana n'ubuzima ntaho ndivana ntaho ndigeze hagataho rero imana ifite uburyo izabigenza yatoye ko urugo nangahe ku kwezi yatoye kore kuri moto kuri moto ngira ngo ni 2020 hari ku kwezi bigisha ku kwezi cyangwa bigisha kugeza igihe usoreje niba ari ku kwezi ntabwo ndigera mbaza ayo makuru ngo nubwo ko ntabwo nabasha kujya kumenya ayo makuru ntaragera kuri iyo ntego kuko yatoye kore mu modoka ni 140,000 nyine ngo niba ari 40,000 hafi aho ngaho yatoye kore mu modoka kwiga imodoka biri mu 150,000 niba ari 40,000 hafi sinibuka neza ariko naho ngaho uyu urateganya uvuze uti jyewe imbere yanjye hazaza nanjye ndi umusore w'imyaka 24 imbere hazaza numva nzashinga urugo nk'umugihe runaka urumva uteganya nk'umyaka ingahe cyangwa mu gihe kingana iki gushinga urugo njyewe bitewe wenda n'ubushobozi buke mfite ndateganya nko mu myaka 2 iri imbere cyangwa 3 kuko ndimo gukura ntabwo imyaka yange iri gusubira inyuma nkavuga uti byibura muri iyo myaka 3 hari aho nzaba narikuye naho nzaba ngeze wabwiye ko uvuka muri uyu murenge wa Nyamata ni mu kahe kagari mu mudugudu uhe umurenge wa Nyamata ni hano mu mudugudu wa Gatare hano hepfo yego
niho family ituye niho ababyeyi batuye tuye iyo nkaba niyo murenge wa Nyamata hanyuma se kuburyo hafite kibanza nta kibanza mafite nta kibanza hafite yego nta nicyo ufite ntacyo mfite kabisa eh ni no kwagushakisha nyine muri uyu mugi ugasanga umuntu afite bitewe nuko umugisha wongana ugasanga uhagiriye amahirwe ukabasha kuba wahabona icyo kibanza cyawe kubaka boko abenshi dutunzwe no gukodesha yukodesha nyine utuye mu mazu y'abandi ariko nyine ese disiba kuba uhagize umukobwa kwikundira hano kuri kamera cyangwa se umudamu kiri muto wamwemera namwemera cyane none se namwemera ubu hari umudamu kiri muto hari umukobwa kiri muto uri burayi ushobora kuvuga ati yo bego umusore mwiza namubonye namukunze namwemera kubera ko agahita gukubita muri etoye ko ukajya kwiga moto ukiga imodoka ah ubundi ugahita ubushashagirana wabyemana yabishaka guhindura ubuzima bw'umuntu rero burya imana yishaka gukora ibintu byayo cyase guhindura ubuzima umuntu ifite inzira nyinshi uko bajya bavuga ngo inzira z'Imana ngo zenze imyenge ya supernet ku bantu basenga ku bantu basenga umuntu ukunda gusenga cyane yego aho nkirijwe nakiri agakiza ubu ngo nsigaye nkunda Imana pe noneho bya kubitana n'izina ryanjye nkumva rwose ko Dismas hariya ibyari ndirindi niri nkunda Imana nkunda Imana Dismas yego iryo zina ryanjye nkumva rimpesha gishema no ku Imana ngo mvuge uti byibura izina ryanjye ntago ari byo kusebya Imana ahubwo ni byo kuyubahisha no kwihesha agaciro waba ufite telefone ya WhatsApp na WhatsApp mfite ufite telefone isanzwe ufite telefone isanzwe uyibonye se ubwo washobora kuyikoresha ye nashobora kuyikoresha uzi kuyikoresha uzi kuyikoresha cyane ako nari nyifite mbere barayinyiba yego yego nari nyifite barayinyiba kuvugo ntabwo ndabonye kugira andi mayego yo kubasha kongera kuyitunga nagiraga nage nabaga kuri WhatsApp nkaba kuri Facebook wangemba no kuri Facebook urubuga rwanjye rwa Facebook ruriho amazina nyine kuko ariho ntagare ngo Imana Dismas wapi kuko namfite amazina kuko nigeze gusengera mu idini rya Islam nyuma rwaho nakiri agakiza kabadeperi izina ryanjye kuko rirahinduka nitwa Nkundimana Dismas ako mu bisamo nitwaga Nkundimana Hassan Nkundimana Hassan kuri Facebook yego dusoza niki babwira urubyiruko bagenzi bawe bafite bafashta amaboko bakayashyira mu mifuka aho kugira ngo babyuke bashakisha akazi n'ubuyedi nabwo ni akazi ubufundi ubuki ibyo byose ni ibintu umuntu yiga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kugira ngo urabona cyane cyane ko hari n'ikibuga kinege hano hakurya cya Bugesera hano ririma niki wabushishikariza urubyiruko kugira ngo bakure amaboko mu mifuka barwane n'ubuzima barwane n'iby'isi hanyuma mu buryo bumwe cyangwa se ubundi urababwira iki dusoza ikintu nabashishikariza cya mbere nuko bakwikura mu biyobyabwenge bikure mu biyobyabwenge urubyiruko yego icya kabiri bagakura amaboko mu mifuka yego ubuze hano hanze burahari kereka nyine kwakundi nyine uba wishize mu ibyo ngibyo kumva ko ibintu bidashoboka ibintu birashoboka ufite wavuye mu biyobyabwenge ugakoresha ubwenge bwawe rero niba ukameramana ngo anywa byeri anywa byeri buriya byeri ntabwo ari ikiyobyabwenge akamubwira ukuntu atari ikiyobyabwenge byeri ntabwo ari ikiyobyabwenge yego uri ikiyobyabwenge cya mbere yego ni ibiyoga by'ibyuma ntazi ukuntu bimeze yego ibiyobyabwenge n'ubwo rumogi ibiyobyabwenge n'ayo matabi yego buriya biraza bikakwica mu bwonko kuko ndabizi ibyo sinigeze nkoresha za mugo njya numva ngo n'ibindi n'ibindi oya ariko urumogi nararunyweye pe urumogi wararunyweye nararunyweye kabisa nararunyweye ariko naje kubona ko nta cyiza cyarwo nza kubona ko nta cyiza cyo kugendera mu bigare nza kubona ko nakiza kinzoga bitamo kugendera mu nzira y'agakiza umva ko iyo nzira warunyweye urumugi rurakwica narunyweye pe cyangwa no mu maso urayibona biragaragara ntabwo biranshiramo kabisa ako icyo gihe bizagenda bishyamo ku imyaka izagenda yihindura yego cyangwa se ishira ubwo rero ngiye ndashimira ubuyobozi ndashimira ni
ni kampani ya twakire cyangwa ikaduha ikiganiro ikaze TV Rwanda ikaze TV Rwanda rero nkashishikaza ku rubyiruko bakurama ko mu mifuka bagakora ubuzi burahari ufite kujya gukora icyo kiyede ukihintego ati niba ndi umuyede ejo nzagura igare ryagare rizakuvana rizakuva uzarivaho ujye kuri moto ya moto uzayivaho ujye ku modoka nuko nyine ubuzima bugenda nk'umunzani uva kuri rimwe ujya kuri kabiri gatatu uko ugenda ushyiramo intege nke nikusubira inyuma yego niko ubuzima bumeze uyu munsi none dismasi hanyuma urumva mu bintu bya mbere ushyize imbere niki ushyize imbere uvuze uti imana ifunguriye imiryango yego nka icyo nashyira imbere cyabo kingi kikuruta ikindi ikintu nashyira imbere kuruta ibindi imana imfashije ikamubwo ubushobozi nabasha kwiga nashakisha iyo perime nanjye byibura buryo ufite perime moto kuyibona biroroshye ufite gukoresha moto y'umuntu ukayipatana ukajya mu muhanda ukamotara ugakora yishyura icyo ni ikizere nyine umuntu aba yakugiriye cyangwa se ukabona umuntu kwishingira akaguha moto ukoresha yego cyangwa se ukaverisamo ese igare ukoresha ni ryawe igare nkoresha ntabwo ari ryanjye kwa ko nari mfite naguze amagare abiri barayanyiba waguze amagare inyuma yego hako icyo gihe ntabwo byanciye intege yavuze ati nundi nzakomeza nkore ntabwo nzigera nicira ngo ncike intege usange nkomeje kujya mu biyobyabwenge noneho bitume noneho mbimbwa noneho mbe marine yo mu muhanda nzasubizwa inyuma ariko sinzacika intege zo gukora nzakomeza nkore kuko ntabwo ubuyobozi budushishikariza ko arera amaboko kandi dufite imbaraga igare ukoresha ntabwo ari ryawe ntabwo nyongere ntabwo utwara igare ryawe ntabwo ntwara igare ryanjye kubera icyo kibazo cyabayeho ukoresha igare ryandurwa mfite mu mama unyizera nyina yanyizera iryo gare mberesa ku munsi yarari gutije yego oya ndaverisa urari kodesha eh bango niba ndi kodesha rero ni 700 tubara ku munsi nkaya muha mu cyumweru umuhamagara nirwe ku munsi ariko ngenda agenda nyateranya nkaya muha icyumweru gishize ubwo 2200 bitero nuko iki gihe tugezemo ni igihe gikomeye cyane cyo kukibura ugize hagize nk'umuntu ugira gutya aka ahantu zo kwagira intro muzugira intro ahantu uhagire intro hagize nk'umuntu ugira gutya akakubona kuri iki kiganiro akakugurira igare rishyashya igare rishyashya rigura ngahe igare rishasha kubera ko ibyuma by'amagare byahenze ubu ngubu rigeze ku 150 cyangwa igihe mbere byaguraga 120 130 ariko ubu rigeze ku 150 hagize nk'umuntu uri kugurira wamusezeranyiriza iki umuntu waringurira ni ukuri kw'imana yo mu ijuru pe namusabira umugisha uhoraho iteka ryose mu muryango we mu bana be ndetse no mu mibereho ye imana ikazajya ihoremo ho umugisha kubera ko yaba nteye indi nta yampaye indi ntambwe yo kugira ngo ngere kuri za nzozi mfite zo kubasha kuba nagera kuri ya moto ni ukuvuga ngo ubonye igare ryawe wagira inzozi zo kuzagera kuri moto cyane pe kubera ko byantera imbaraga ko nakora mvuga uti ya mafaranga na verisaga ntabwo noneho ntabwo nzaba nkiyatanze reka njye nyasevinga kuri fone akazagira ahangeze ba banyeshuri natwaraga ya mafaranga ninjizaga azajya ava agiye kizakigera ave mu maboko nyine y'ababyeyi b'abanyeshuri ntwara ngira noneho ajya kuri konti yanjye yego ubwo urumva ko nzaba ndi kugiva muri ya ntambwe y'ubukene ndi kugera indi ntambwe ndi kwigeza nzaba ndi kwigezaho yego byazamfasha cyane namushimira iteka ryose pe Dismas reka tugushimire reka tushimire ndetse n'abakunzi bacu badukurikirana umunsi ku wundi nababwiye ko tutari abana b'ingayi yo mukore subscribe mukore aho ngaho umunsi w'umukara mukore subscribe mukandeho hahinduka akazogera hanyuma mukore like mukore share musharinge inshuti n'abavandimwe uyu yitwa Nkundimana Dismas ni umwana wa hano Inyamata ariko nta bushobozi ababyeyi be bafite ku buryo ndetse ntafite ikibanza n'igare akoresha ntabwo ari iryiwe aragira ati imana igize neza ikanyiyereka bundi bushya
nkabona igare niti ryanje nagera ku nzozi zo kugura moto bwa buzima bwanje buzamutse buhindutse mu buryo bumwe cyangwa se ubundi tubashimire mwese rero mudukurikiranye tuzi neza ko muri abantu b'Imana muri abantu beza kandi namwe muri abantu mukunda gufasha mukunda gutanga iki Imana yagushoboza nyamuneka Imana igushoboje igukinguriye imiryango nawe uje wikingura abandi ntuzi abazakingurira bawe ikindi gihe Imana ibahe umugisha rero turabashimiye tugushimiye Dismas nimero ya telefone numero yange ya telefone ni 079 yego 23 85 61 8 yego iyo niyo nimero nkoresha ku murongo nyine no ku bantu bajya banyenera abantu mawe tuntu bijya no hino mu mujyi wa Nyamata hagize umuntu ntuma rwose nkajya kugurira igare nsengye aremye Dismas kari muhera kuri iyi kamera avugiyeho ko Imana yaguha umugisha Imana ibahe umugisha Mana ya muho mugisha yazamuhingororana yazamuhingororano kabisa yamena Imana ibahe umugisha mwese rero abadukurikiranye giye mwumvaga ni Pastor Niyonzima Claude kuri kamera turi kumwe na Prince Preskide hanyuma umutumirwa yari Dismas nkundi Imana ciao ciao nakagaruka mwagumugisha ni Imana